kuko hano byari bimaze kumera nabi buri kanya baza kudusaka ndetse bashaka kuntwara umugore ndababwira ndebana noneho nange nditabara uko nshoboye kose ubwinamira kozwe yakorwaga n'umugabo hariya muramu wa koroneri ati mwumvisha ibyaraye bibaye ati indege barashe indege irimo president nawe yapfuye ati ubu rero nukwicara hasi mukareba abantu baturimo uko barimo kutubwira ku muhanda hano haruguru abantu baje gusaka tutaza bari ngo barimo gushaka ngo inyenzi ngo zihishe mu mazu yacu mu minsi mike batangira gukora inama batubwira rwose murabona parime hutu batwigisha amatwara ya parime hutu indirimbo zikanga ngo namwe baswahili mutuye mu mabereshi muzi neza muhora mutugirira kamina niza tuzabarasa amasasu izo ni indirimbo zabagaho icyo gihe umusore wari yakundaga kubi rwose uwo musore rwose yari afite agashushanyo hano yarashyizeho bya bindi bya peace sanga araryamye arimo gusamba mukubise amaso ukuntu bamugize arimo gusamba hasi tabaza use uyu musore azize iki ngo ngo reba ngo icyapa ngo yishushanyije hano ngo ni ikinkotanyi ngo ni ikinyenzi nanjye ubwanjye bamfatiye hano hirya hano abantu baraza baramfata barambaza ngo wowe ngo urava urajya he ngize imana mbona umuntu umusore wakoraga kwa sebera umwana umusore araza arababwira ati ati yo buha ati ubu nguyu batiriwe ni makanyaga ati ni makanyaga barambwira ngo uyu niwe makanyaga nini ngo we bana ngo ngaho ugenda ndagenda urakorwa n'izina n'izina byari bikomeye wa mugabo twebwe twari tuzi ko abenshi bari bazi ko inkotanyi ari abantu mbese babi b'abajura mbese babi bameze nk'abajura baje gufata igihugu kwiba ntabwo bari bazi ko bashobora kuyobora nkanjye nari mbazi ndagusuje kandi nkwaha ikaze mu biganiro bitandukanye nitwa Patrick turibuka ku nshuro ya 29 jenoside yakorewe abatutsi muri mata 1994 imyaka 29 irashize n'impamvu tuba tugomba kuganira muri ibi bihe kugira ngo tuganire n'inararibonye n'abantu bakuru babashe kugenda badusangiza amwe mu mateka mabi yaranze iki gihugu cyacu turi kumwe n'umusaza Makanyaga tujye kuba tuganira tutatangira tuguha ikaze tugwaha ikaze murakoze muri amahoro amahoro tuba twagerageje kugusura nubwo uba utameze neza utarakira neza ariko dushima imana nibura ubu ngubu uko biri bitandukanye na cya gihe nagusuraga ubwo rero tugira ngo tuganire by'umwihariko muri ibi bihe se Makanyaga mu gihumbi kimwe 1994 yari ari hehe amateka amwe makeya n'ubutumwa agenera abanyarwanda muri rusange murakoze jenoside yakorewe abatutsi itangira koko nari ndiho ndi mukuru pe mfite n'abana nararebaga ariko byari ibintu bwari mu buryo utashobora kuba wamenya impamvu yabiteye biriya bintu ariko watekereza cyane cyane uhereye muri 59 kuzamura wumvishe icyo gihe umuyaga wahuhaga w'amagambo n'ibikorwa byabaga wabonaga ko nta mahoro hanyuma kugeza ubwo bigeze mu 1994 habaye iriya jenoside yakorewe abatutsi ku buryo umuntu ubitekerejeho umva nawe utakiri umuntu wari ufite imyaka ingahe icyo gihe nari mukuru cyane nari mukuru nari mfite imyaka 40 ni ingahe 47
nirindwi urumva ari mukuru wari ufite n'umudamu n'abana bakuru ubwo igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane wari utuye ahagana he nari ntuye hano wari utuye mu murwa n'ubundi hano rwose aho ubona ahangaha niho nari ntuye ariko mbonye bikaze kuko byageze aho birakara cyane nsubira ndahunga nigira mu biryogo iwacu ndavuga nti hano ni mu biryogo kuko hari abantu benshi twavukanye tuziranye cyane bo bashoboraga kuba ba wenda kuko kandi niko byagenze amahirwe twakiriye mu biryogo kuko hano byari bimaze kumera nabi buri kanya baza kudusaka ndetse bashaka kuntwara umugore ndababwira ntiyebana noneho igisigaye nari numvaga nkifite imbaraga nanjye ndabwira nanjye nditabara uko nshoboye kose ariko ngerageza kumvisha umugabo wari umukuru w'interahamwe hano ndamwereka ibyangombwa byanjye byose mwereka ibya madamu aravuga ngo ubwo icyo gihe hari gahunda yo kuvuga ngo amaherezo ngo bazaza gusa ngo gutunganya ngo hano aka gake ubwo gutunganya bavugaga byarukuza kwica kuko bavugaga yuko twebwe ngo abatuye haruguru y'umuhanda ngo twese dufite abagore b'abatutsikazi ariko imana ikora ibyayo baza gutwara umugore bari bameze gute bari baje mu isura imeze gute yo kukorohera bari bazi si njyewe njyenyine n'uyu mugabo wo hepfo bashaka ngo umugore bakajya no haruguru hari n'uriya w'umugabo wo haruguru twese aka gace ko haruguru twese batwitaga yuko ngo abaswayiri ngo bafite abagore b'abatutsikazi ni icyo ngicyo bazaga bitwaza ariko tugize imana nza kuva hano n'imana gusa nanjye numvise inkuye hano nambukanye na madamu mbona mugejeje iwacu ruguru w'igihugu basi ndavuga nti wenda ahangaha hano mfite abashobora kuntabara mfite umuryango ushobora kuntabara hano kuko kandi ntabwo bigeze bambuka ngo baze Nyamirambo jenoside itangira yagendaga igera mu bice bitandukanye ariko mu minsi itandukanye hakaba hari umunsi uvuga uti uyu nguyu hano rwose wari umunsi ntazibagirwa mu mateka yanjye hano iminsi yose yari ihwanye guhera ku itariki ya gatandatu mu gitondo nta gihe cyo kuruhuka ntabwo twigeraga turuhuka hano buri minota bazaga baza mu ngo bakaza mu ngo bakaza bakareba uwo bafashe bagashaka kugira ngo bakore icyo bashaka bakamwica nabi hari umusore batemye amaboko hano haruguru akana kari agakozi kakabonye ndavuga nti ibi bintu niho natangiye kubona ko noneho ibintu byakaze ubundi nabibonaga rwose nkavuga nti wenda birajya aho birangira ariko njya kubona batemye umwana akagahungu kikorera kakoraga mu rugo ndavuga nti noneho twebwe ntabwo batubonera izuba bamutemye rero oya baramutemye ahubwo nyirawe shebuja aza kuduhamagara ati muze mundebe ko bamugenjeje tugiye kureba turumirwa ariko bashizwe na shebuja bamwishe indege ikigwa ibintu byahindutse gute twagiye kumva twumva nijoro amasasu arimo aravuga gusa turavuga tuti noneho ukaba ntawigeze aryama twaricaye turavuga tuti bo tugiye kubona abantu baza barasa nta kindi kuko amasasu yaravuze cyane mu gitondo ngiye kumva numva baravuze bati mwese ngo abatuye ngo haruguru y'umuhanda ko nabo umunsi ngo mwese ngo duhurire hano ku muhanda tujya kureba tujya ku muhanda ubwo inama irakozwe yakorwaga n'umugabo hariya muramu wa koroneri ndamwibagiwe ati rwose bati maze ari koroneri gahimana
ati ewana ati mwumvisha ibyaraye bibaye ati indege bayi barashe indege irimo president nawe yapfuye ba ati burero nuko icara hasi mukareba abantu baturimo ntangiye kumva abantu baturimo mukanya gato ngiye kubona mbona uko barimo kutubwira ku muhanda hano haruguru abantu baje gusaka tutaza bari baje gusaka amazu baje ngo barimo gushaka ngo inyenzi ngo zihishe mu mazu yacu ariko ibyo by'ingibyo by'abasilamu ni kuva kera guhera 59 niko byari bimeze umusilamu ntabwo yizerwaga na gato kumwizera byari ikibazo barakaza bagasaka uko bashaka bakinjira mu nzu bagasaka bagasohoka ntupime kumuvugisha afite ubuhiri afite umupanga afite abandi bari bafite n'imbunda ntakundi wakuga twatwara bibi byari byo twabanje kwerwa ibyari byo urumva ko hari mu iterabwoba rirenze iterabwoba mbere ya jenoside mu myaka yo hambere za 1990 mbere yuko 1999 birabaye ariko abaturage bari babanye gute mbere bon uhera 59 ubundi mbere ya 59 ntacyo wumvaga rwose wumvaga rwose araba abantu bibereyeho umukene akaba ari umukene uhukiza akaba ari umukire umuntu akemera akajya gukorera mugenzi we akaba aho rudahigwa amaze gupfira nako no amaze gutanga niho haje hatangiye kuza utuntu tw'utugambo hatangira kwimikwa umwami witwa Kigeri Kigeri ndahindurwa n'impamvu y'Imana twajyaga kumwakira yavaga Inyanza bakatubwira ngo avuye Inyanza saa mbiri bakatubwira ngo avuye Inyanza ngo aje gusura Nyamirambo abantu tukirirwa mu muhanda dutegereje umwami n'abantu bose icyo gihe wumvaga nta kibazo gihari hashize buke haza kuza twumva hatangiye kuza ngo amashyaka hatangiye kuza ishyaka MDR parime hutu sinzi haje raderi haje amashyaka icyo kintu cy'ishyaka niryo cyata niho byatangiriye kuba bibi Kigeri tukajya kumwakira aje n'imodoka tukajya kwakira umwami yaje yari umusore rwose natwe turi abana bakigimbuka bafite imyaka 13-14 tukabona nta kibazo ariko mu minsi mike tugiye kumva twumva hatangiye kuza amashyaka ntitwari tuzi iby'amashyaka ibyo ari byo kumva ngo harimo radere harimo parimehutu harimo sinzi baredetwa sinzi amashyaka menshi mbese tukagira ngo wenda ni uburyo bwo kugira ngo u Rwanda rutungane niko twari tubizi twari turi bato naho haje ikintu cyitwa kuronda amoko kirimo kuza ubwiye ko ndahi Kigeri yavaga Inyanza yakirwaga na buri wese ariko bimaze kuza ngo parme hutu icyo gihe bitangira gucika nawe kuza hasi ukubona umuntu yambaye agatambaro gatukura hano ngo ni parme hutu bukeye haba itora rya referendum icyo gihe nari muto sinatoye ariko nararirebaga ukuntu batora dukora ibishoboka byose turavuga tuti tujye kureba kuko batoraga umutuku kakimbanza n'icyatsi kibisi ibipapuro bakajugunya mu mwobo icyo washwanyaguje ukajugunya mu mwobo hari ubwo watagamo impapuro ibyo ngibyo ntabwo twari tuzi iby'amatora ibyo ari byo twebwe ariko twarebaga ukuntu barimo gutora
ukuntu byari bimeze byari bitewe ukabona ko bitarimo bitarimo amahoro ukabona harimo iterabwoba abazirikare bahagaze igihe matora umuntu ntatinye kukubwira ati nutora ronarura urambona bitangira gutyo ubwo bitangira gutyo tukajya tubibona ko ari ibintu byaje buhoro buhoro bigeze biza kuba ibindi tuza kumva ngo umwami ya Kigeli yahunze intamba hasigara hano ikibazo kimwe indirimbo siteye ubwoba hari indirimbo bigeze kujya baririmba ngo gatutsa huri hose uri bazi iki urumva iryo iryo zatangiye ryari izo ndirimbo izo ndirimbo zatangiye ryari muri za 60 muri za 60 ukabona umuntu ukibaze se twebwe sasa urabona akavukire kacu ni hano muri Nyamirambo kumenya umuhutu n'umututsi ntabwo twari tuzi ibyari byo n'umutwe numutwe ntabwo twari tuzi ibyo ari byo ariko buriya twigeze kugira ikibazo hariya Nyamirambo umukwavu wabaga ntube wasohoka n'itara ntucana itara mu nzu kandi hari agatadoba kakandi ko kagacanwa mu nzu bakaza bagakubita bagakomanga babona wacanye agatadoba bagakubita urugi bakarumena bakaba bagukuramo bakagukubita ukumva bakakujyana no kugufunga kubera umukwabu nyine kuko bitewe n'iki ngo abayisilamu ngo bakundaga bari abaronari bose bari ishyaka rya inari ngo bari ishyaka rya inari ngo bakundaga umwami bakundaga umwami cyuko ibyo birahita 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 cyokora icyo gihe Kayibanda aza gutanga amahoro aravuga no abaswahili mubareke nta kibazo pe icyo gihe twatewe ryari twatewe saa mbiri za mu gitondo hari ku cyumweru bazanye imiheto bazanye ibihiri bazanye mu gitondo saa mbiri tugira ubwoba ako kanya tugiye kubona tubona haje abaparakomando b'abakamina kuko bavugaga ko abaswahili aribo bashyigikiye ubwami na inara tugiye kubona tubona amajipe y'abaparakomando babariya ba kamina bariya b'ababiri baraje bakwiye mu mujyi barimo kuvuga bati ntihagire ucokoza ntihagire ucokoza abayisilamu mubareke mubareke ubwo birarangira kuko tubona baragiye mu minsi mike batangira gukora inama batubwira rwose murabona parime hutu batwigisha amatwara ya parime hutu ariko ntibyatindaga mu minsi mike tubona abantu barahunze mu giturage ngiyo giturage baraje bahungiye muri Nyamirambo noneho basanga ufite nk'inzu kera urabona nta nzu ko zari zimeze wafata n'igikoni noneho wabona nta wabuzaga kubaka ugafata igikoni ukacyagura ukakigira neza ukagisakaza amadebe ukabwira umuntu wahunze uti ngwino wiyicarire hano akaza akicara mu nzu y'icyumba kimwe n'abana n'umugore gutyo abenshi ndetse icyo gihe banabaye n'abayisilamu ubwo icyo gihe bavuga ko abatutsi batagomba kubaho icyo gihe cya kera cyane muri za 60 aho ndakubwira aho muri za 60 byari bimeze nabi cyane hari umwana ariko ndeba abana b'abasore twanganaga tugakina tugasangira ariko iyo nabi ikabaho indirimbo zikanga ngo namwe baswahili mutuye mu mabereshi
muzi neza muhora mutugirira kamina niza tuzabarasa amasasu izo ni indirimbo zabagaho icyo gihe ineza tubagirira ni iyihe yuko niyo kuzahembwa amasasu iyo neza bavugaga ni iyihe nuko twa bavugaga ko dufite abatutsi bacu tugize imana tuyibona sinzi uko nubyaje koroha biroroha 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 tuzi ko byoroshye ariko byaje kongera kushyuha muri za 63 tuza kumva turacyuye nari nkiri umwana mfite imyaka 16 ariko urumva ko nari mfite ubwenge ndazamuka tugeze hariya kuri clinique tubona abantu benshi kuri morgue turabana turagenda turahagarara tuza kurunguruka tukabona bakuye isanduku muri morgue isanduku bazanye banditseho hano ngo inyenzi inyenzi noneho tukabwirwa se inyenzi noneho tuza kubona umuntu nza kubona umuntu narinzi bitaga sefu w'igihugu mbona nawe baramuzanye ari umurambo bamukuye muri morgue bagiye kumushyira mu sanduku nabo banditseho inyenzi buri sanduku babyandikaga ku muryango w'undi bati inyenzi none tukibaze se ni ukuvuga iki inyenzi ni iki nase abantu bapfuye ku bantu bo kubandikaho inyenzi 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 n'ibitugane tuyoberwa ibyo ari byo bigeje saa 8 Nyamirambo yari yamaze kuba ikibazo no gusohoka gutya ngo utere intambwe n'ibidashoboka turacyari muri 63 muri 63 niho tugeze abantu barafatwa abenshi barabajyanye barabafunga ntibagarutse ngo nibo bafashe inyenzi inyenzi ngo ni abasirikare ngo bavuye hanze ngo barimo ngo umuhungu wa Rukeba sinzi nande nasi uwo muhungu wa Rukeba kwa Bujumbura yateye ino tuge tukoberwa nose niba none se yateye ino hano twebwe abayisilamu turamuzi nta kundi wagombaga guceceka twagize utuntu tw'utubazo twinshi nk'utwo birongera ubwo tumaze kumenya inyenzi baratubwiye inyenzi n'abantu bameze gutya n'abatutsi bahunze barimo kugaruka abatutsi bahunze barimo kugaruka none se njye twebwe twakundaga kwibaza ese Rukeba ni umututsi umuhungu we se yabaye umututsi gute ese umuhungu we none se niba ari we bamufashe bakamufata bakamufunga bakamuvi tugiye kumva twumva nanone 67 noneho karabaye twumva za gikonguru sinzi hehe ngo batatse hose noneho bakata kiriya bo bakaza bagafata abantu hano ngo ni umututsi murebe uwo ni umututsi uwo ni umututsi uwo ni umututsi uwo ni umututsi nkumva ko bibaye bityo dusanga harimo ibintu by'akavuyo kugeza ubwo tugiye kumva twumva umunsi ijuru imbunda ziravuze ubwo ndabyihutishije bigeze 73 imbunda ziravuze ijuru tugiye kumva twumva saa kumi n'imwe itangazo riri kuri radiyo ati habaye kudeta kudeta ngo abasirikare bafashe ubutegetsi perezida wari uriho yahagaritswe ubwo hariho nde Kayibanda perezida wari uriho arahagaritswe inteko ishinga amategeko yari iriho irahagaritswe
ubu amategeko ari mu maboko y'abasirikare kugeza igihe bazashyiraho umukuru wa kigeni rwaje Habyarimana ubwo turicaye umunsi wa mbere tugiye kumva twumva mu minsi ingahe Habyarimana bateni president Habyarimana tukumva bavuga ko basha haje ubumwe n'amahoro ubumwe bw'abanyarwanda n'amahoro n'amajyambere twumva ko kuko basi imana ishimwe ubwo ari ubumwe n'amahoro ati nta ugomba kuzira ubwoko nta ugomba kuzira idini nta tuvuga tuti imana ishimwe binisoye mu buryo turicaye abapolitisiye bakuri byabo kugeza ubwo twaririmbaga ubumwe n'amahoro n'amajyambere nta utarabiririmbaga kabisa tuzi yuko ikibazo cy'ubwoko n'amadini kivuyeho kirangiye turicaye bigeze ubwo hari 73 birazamuka bigeze inani na kangahe mbanza ari na gatandatu katangira kumva umuntu araje kubwiye akantu ka inani gatanu gatandatu umuntu akaza akakubwira akantu kumva karakunoshe ku mutima ukumva arakubwiye ngo umuntu ngewe yigeze kunyibwirira vraiment ni umuntu twakoranaga arambwira ngo Habyarimana ngo azabona ngo yatuzanye ngo yadushyize abatutsi hejuru ararivuga iryo jambo ariko akubwira uwo muntu Habyarimana ngo azabona ngo yadushyize abatutsi hejuru numva ngiye ngize ubwoba ndavuga nti si uyu azagera ate Habyarimana ko kandi ubwo muri mu ngoma y'ubumwe n'amahoro kwadushyize abatutsi hejuru uzi icyo gihe ni igihe Habyarimana yari avuye mu Bubiligi yari yajyanye n'umugore we ngo bakirwa n'itorero ryitwa niba ari iminyana niba ari imitari baramwakiye ngo barabakiriye barababyinira umuntu araza akivayo disikuri yavuze abari abenshi barayumvise umuntu araceceka arambwira ngo ngo Habyarimana adushyize abatutsi hejuru ngo azabona kandi yari umuntu mukuru ukuze twakoranaga ndamubwira ni se gute ngo byihoresha ngo byihorere ukabona ararakaye iminsi mike tutangira kubona mbona ikinyamakuru bashushanyijeho Habyarimana yambaye ikanzu y'abapadiri bavuga ngo ni umuntu w'umupadiri ndavuga nti uyu nawe yatangiye mu mutima ndavuga nti uyu nawe yatangiye kuvugwa gutya umutima wanjye ndaceceka tu ndavuga nti ariko ibyo ari bibisi turi mu bumwe n'amahoro nta kindi mu minsi mike nibwo hatangiraga ibintu biteye ubwoba ukajya ubona ukumva ngo hariya ngo bateze umuntu bigeze kuza na hano hepfo ku muturanyi wanjye w'umukongomani nabo baramutera nijoro tugeze muri 1980 ubwo bigeze 1990 ubwo nahise mbangura kabisa ubwo bigeze icyo gihe 1994 na gatatu hari njye kurangira tukajya twumva abajura ngo abajura bishe umuntu tukajya kumva ese aba bajura batariho mbere ubu byaje bite
tugiye kumva nibwo tugeze ariko ukajya ubona abantu mu mitekerereze yabo ukabona umuntu arakureba hatangira kuza iby'amashyaka menshi ukabona abantu bamwe barimo kwirukanka ntuzi n'ishyaka riniri ukabona barimo kwirukanka barimo kuvuye bati ubutegetsi bwa byarimana ntitubushaka niko byatangiye hatangiye kukandwa kuvuga ngo we bana byarimana ibya batangira kumwanga ibyo ari ryashaka amashyaka hari PSD hari papa hari MD hari amashyaka menshi cyane wabonaga atangiye kugumuka nibwo tugiye kubona tubona haje ishyaka ryitwa CDR none si CDR yo ni MRND yindi ukabirwa ibyari byo ukajya kumva kumva noneho hano ngo habaye power aho kumva habaye kumva byose byashakaga icyo byashakaga kubyara n'icyo ngicyo gusa byari bitumbiriye icyo ngicyo tugiye kubyuka mu gitondo twumva induru zavuze imbunda zavuze mu gitondo batujyana mu muhanda ngo habyarimana yapfuye ngo yarashwe mu ndege none se ubu se igisigaye ni iki ngo ntimuzi uko bimeze ngo mu kanya gato ngo bagiye gufata Kigali bagiye gufata Kigali bandi ngo biyise inkotanyi ngo bagiye gufata Kigali tukiyumvira ukibaze se bagiye gufata Kigali ko inkotanyi zaje zije kumvikana muri CND mu bwumvikane bwarananiranye ni ukuvuga ko ubwo bwumvikane bwarananiranye ntabwo unose ko bari bemeye kuza twebwe rero turi abo hasi nta kindi dushobora kurenzaho tugiye kubona tubona ku munsi wa mbere tugiye kubona tubona nari ngiye ku kazi ngeze imbere sanga umusore wari yakundaga kubi rwose uwo musore rwose yari afite agashushanyo hano yarashyizeho bya bindi bya peace sanga araryamye arimo gusamba mukubise amaso ukuntu bamugize arimo gusamba hasi tabaza use uyu musore azize iki ngo ngo reba ngo icyapa ngo yishushanyije hano ngo ni ikinkotanyi ngo ni ikinyenzi ibi bintu ko abana benshi nyane Nyamirambo bafite bandi akandi bandi kagashushanyo kariho peace ya peace ubwo yari inyenzi bavuga nti nyamara mwa bagabo ibi bintu ntibyoroshye turagenda basi ubukumbi byaje nuko byaje hose nuko n'imirambo dutangira kubona imirambo gutyo utarabonaga umuntu wapfuye mu buryo bworoshye turavuga tuti ubu ni ukuvuga ko isi yose igiye kurangira ugaca ku umwana ufite imyaka 12 ari kumwe n'abantu hariya bagatuma wa mwana ngo naze abatake umwana akaza ati muzane ibyango umwana w'imyaka 12 ukabona umwana araje muzane ibyangombwa ukamwira iki cyangombwa akareba ngo iki cyangombwa ngo hano ngo dore hano cyaracitse umwana muto w'imyaka 12 imyaka 12 ko abagabo bahagaze hariya basi icyaje gukurikiraho ni nyine ni ukwica uwo babona afite ijosi ryiza ni ukwica
ufite izuru rye ritoya wenda ritoya rirerire ati nukwica n'uskwibaza ese uwo muntu mwishye ntabwo ari urabona atari umuntu nkawe urabona atari umuntu nkawe mbo wabaza noneho wapfa kubibaza gutyo cyokora ngiye hari giye nageragezaga kubaza hari giye nageragezaga kubaza ariko ugasanga nukwi shira mu makuba tugarutse nyuma gatoya umuntu yavuga ko amacakubiri yatangiye muri referendum mu 1959 59 referendum yari iki gutora ko wemera uronari cyangwa se ntuza prosoma cyangwa se raderi cyangwa se arede hari amashyaka nk'atanu cyangwa atandatu hari naza sinzi ngo ae ari ibintu nk'ibyo amashyaka nare yumvaga ko ari ugutora kugira ngo babone ubutegetsi niba ushaka ko umwami asubiraho waturaga runari waba utayishaka ugashyiraho porosoma cyangwa se MDR parlementu aho parlementu icyo gihe yari ishyigikiwe n'abazungu cyane ariko hano muri Nyamirambo hari aho kabisa wabonaga batatuye na rimwe batatuye na rimwe iyo referendumu rero ninde wari wayizanye ni guverinoma ni abategetsi n'abazungu ni abazungu kuko nibo bategekaga kugira ngo hatorwe ngo mbese barebe ko abantu bashaka umwami cyangwa se bashaka ubwami cyangwa se bashaka repubulika n'inararibonye nk'umuntu mukuru w'icyo gihe ufite imyaka myinshi umuntu yavuga ko ya guverinoma noneho igiyeho ya Habyarimana ivuga ko ari ubumwe n'amahoro ni bimwe byo kwiyamamaza si njye njyenyine wabyishimiye abantu bose barishimye rwose icyo gihe ubumwe n'amahoro bwabaye ubumwe n'amahoro buri wese abona ko ari ubumwe n'amahoro ariko ukuntu byaje gutangira guhinduka gahoro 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 byari ibanga rizwi n'abake ni ibanga rizwi n'abamwe ku buryo iyo uza kuba waraje nko muri za 74 na 5 wumva ukuntu MRND yari ifite ibigwi ntabwo wakwemera ko yari kubyara jenoside yakorewe abatutsi ntabwo wari kubyemera ubibonye ubonye ishusho yayo 74 kugeza 75 na 6 na 78 ndetse n'9 ntabwo wakwemera ko ariyo yaje kuvamo iyi jenoside yakorewe abatutsi c'est vrai ariko se nanone tugarutse inyuma gatoya Habyarimana asimbura Kayibanda wowe yamusimbuye muri situasiyo imeze gute kugira ngo tuze kumenya ko wenda naho bwa bumwe n'amahoro buje bushaka guhumuriza abaturage ariko atari yo ntego n'ubundi icyo gihe hari habanje kuba ikintu byageze muri 73 hagati mbanza ari hagati 72 haje kuba ikintu kubwa Kayibanda nyine ikintu mu mashuri batangira kugenda bakandika nko ku muryango hariya w'ishuri kanaka ntitugushaka abana bavuga ngo n'umutu ni abatutsi bakongera bakajya gutyo noneho batangira kuvuga ngo barabakubita urumva ko byageze aho haza kubamo ikibazo jenoside aho ngaho niho yari igiye kuba noneho bikabije abantu tugira ubwoba tuzi yuko bigiye gucika nanjye ubwanjye bamfatiye hano hirya hano ku mashuri hano mburabuturo abantu baraza baramfata barambaza ngo wowe ngo urava urajya he ngize imana mbona umuntu umusore wakoraga kwa Sebera niwe kwa Sebera Antoine hirya hari umwana umusore araza arababwira ati ati yo buha ati ubu nguyu ni makanyaga none mbona barandebye
kubona nabasore sinari mbazi uko ba barambira ngo ni we makanyaga nini gweba ngo ngaho genda ndagenda urukorwa n'izina n'izina none sindaba urumva ko icyo gihe byari byakitse byabaye ibindi ku mashuri batangiye kwandikaho abantu amazina y'abantu batagomba kuza aho ngaho ku ishuri ubwo urumva ko bari babamereye na nabi bashobora kubica urumva bitangira gutyo none hazi icyo kintu kibi abantu batekereza nabi batangira gutekereza nabi wagera aha ukumva ngo kanaka yafashwe njye ubwanjye nigeze no kubona ndi hariya kuri ntuza kuri ahantu bita kuri Caferio hari umusaza witwa Rwigemera yarahakubitiwe yakubiswe urushyi n'umuntu ngo nta ugomba ngo kujya kunywa ngo kukabari kabaho utari umututsi njye nkibibona gutyo bamukubise nahise nsohoka ndirukanka nditahira iwacu hariya mu biryogo njye nakoraga akazi ko kotsa hariya brochette ariko icyo gihe nari nagiye gutembera gusa ngiye kunywera bibonye bimeze bityo ndavuga nti karabaye turahunga urumva ko icyo gihe byatangiye icyo gihe niho habaye hatangiye icyo kintu kibi noneho bukeye noneho haza kuba kudeta Habyarimana ariho agiye ku butegetsi tubona yuko ari icyo kintu yaje adashaka tubona ko ari icyo kintu yaje adashaka abantu bose bamwishyiramo baramwishimira rwose baravuga bati ubumwe amahoro n'amajyambere umuntu uvuga iryo jambo urumva ko aje kunga abaturage ariko bitangiye kugera inani n'umunani n'icyenda hatangira kuza ibigambo biteye ubwoba ariko se Kayibanda ishyaka rye ni ryari ritandukanye n'irya Juvenal Habyarimana ku buryo umuntu yavuga ko ubundi mbere urumva bose bari parimehutu ari parimehutu parimehutu niryo shyaka ryari riri ku butegetsi kandi ryari rikomeye kandi icyo gihe Habyarimana yari minisitiri w'ingabo ngira ngo bazari minisitiri w'ingabo ari na chef d'etat major ngira ngo simbizi ko ariko biza kuba gutyo tuza kumva twumva ko yakoze kudeta umuntu yavuga ngo rero aba hari igihe usanga umuntu avuye ku butegetsi ariko yari afite n'ubundi abantu be abantu bari mu ishyaka rye bari bamufashije wenda batishimiye ko Habyarimana agiye bigatangira kudogera byatangiye gutyo urumva ko byari ngombwa nuko Habyarimana ajya ku butegetsi hari abafunzwe bari bakomeye barafunzwe bajya mu kasho ubwo na bamwe ndetse ubwo bashobora kuba baranahaburiye ubuzima kugeza ubwo na Kayibanda nawe agiye hanyuma indege iramanuwe ku ya gatandatu jenoside iratangiye ku itariki zirindwi muri mata igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane amabariyeri buri hantu hose wasangaga bariyeri ku buryo no kugira ngo usohoke ugende ntabwo byashobokaga nta kuntu washoboraga kugenda aho wanyuraga hose wasangaga hari bariyeri ntureba nk'uko umanuka kuri kariya kararo k'iwacu wasangaga hari bariyeri wagiye watambika wagera hari ugasanga hari bariyeri ukabona umuntu wari uzi yuko mwaganiraga mwasangiraga ukabona yabaye igitsire ntashaka no kuvugana akakureba ukabona urakubonamo ikindi kintu ukibaza uti ibi bintu bimeze bite ariko nta kundi wagombaga kubigenza ugahendahenda bakakubwira zanane ibyangombwa ukagenda ugatanga ibyangombwa akareba akakubwira uko ashatse barategekaga barategekaga jenoside irabaye inkotanyi ziza kuyihagarika ibyo byari ibintu bimeze gute byari bikomeye wa mugabo twebwe twari tuzi ko abenshi bari bazi ko inkotanyi ari abantu
mbese babi babajura mbese babi bameze nk'abajura baje gufata igihugu kwiba ntabwo bari bazi ko bashobora kuyobora ku cyo kintu ariko nkanjye nari mbazi ho amatwara yabo hari abahungu nacuranganaga nabo baragiye ari babiri umwe agezeyo niba barabonye ngo ari inapte aragaruka umwe abariyo basigarana bamwitaga Saveri Hakizimana niwe aje atubwiye adutekereza uko hameze uko bimeze muri Tanzania aratubwira ati n'abasirikare ati kandi barakomeye ati bameze neza ati pe ati n'abasirikare bazi ubwenge ati bakomeye koko ati uzabureba ati arambwira ati uwo muhungu wundi wasigaye yitwaga Isa ati Isa we yasigayeyo bamwakiriye bamufashe ati ndavuga nti basi ubwo Imana wenda mu minsi mike baraba bamaze ku bo uko koko twabivuze uko twabitekerezaga gutyo twaje kuyibona sanga mu harimo n'abasore nari nzi twakinaga tukiri abasore bose bagiye numva umutima noneho wanjye uguhe neza ndavuga kumbe bavugaga ko ari ibisimba bavugaga ko ari inyamaswa zaje nawo nta bantu twari tuziranye tuzi ati rwose twari tuziranye numva n'abantu bamwe batangiye no kwishima bati ebantu bati no bati ubundi ahubwo baranatinze tubabwira tuti inkoni hirigi basi nta kindi nta kindi reka dushimire inkotanyi zabahoye u Rwanda tuva muri ayo mateka mabi turi mu rugamba rwo kuko na n'ubu biba bikiriho na n'ubu biba bikiriho baza baroba uyu yagize ati uyu yagize ati uyu ni umuntu gutya na n'ubu biba bikiriho ariko ubu ngubu urabona ko igihugu kimeze neza urira kawe uko kangana kose urakarya utuje n'amahoro cyane turi bandebereho reka noneho muri urwo rugamba rwo kwiyubaka tugarukiye noneho ku ruhare rw'umuhanzi umuhanzi yagatambukije ubuye butumwa by'umwihariko muri ibi bihe tuba turimo umuhanzi njye numva nkanjye igitekerezo cyanjye ni ukwihanganisha aba twese bari abari abacu twarababuze ariko hari abo byakozeho cyane mama mu kinyarwanda hari ubwo bavuga ngo gutwaza ariko njyewe gutwaza ni nko kwihangana byose no kubihanganisha bakomere rwose Imana iriho yatumye dukira biriya iracyatureba kandi izaduha n'ibindi byiza yego kuba rero wakora indirimbo zijyanye no kwibuka mba gukora indirimbo zo kwibuka rero ndagira ngo mbabwire mwebwe cyane cyane abanyamakuru niba nyikoze ntabwo yemera ndayikoze nyishyireyo se hano gusa niba nyizanye nagerageje kuzikora ariko ngerageje kuzikora nta aho yiyane nkabonamo aho yiyane nkabonamo nanjye ndaza ndayireka kandi uzifite zihari nari nzifite nk'indirimbo eshatu zo kwibuka ariko icyo gihe wenda naje gutekereza ndavuga nti wenda hari ubwo zitajyanye n'uburyo bashakaga niko nabyihoreye iyo ugerageza kugera muri mino umwe se ubumvisha ibihangano byawe hari igihe wenda radiyo bitemeye indirimbo oya ni kera cyane urabona hari muri za 90 na kangahe na gatandatu niho nari nazikoze icyo gihe ariko nazi yana kuri radiyo nkumva
abacuranzi bo kuri abanyamakuru bo kuri radio nkumva ntibayizitayeho ndabyihorera nange ku buryo bamibirizi baje gukomeza nge ndabyihorera ku buryo ngewe ejo bundi nari natekereje no kuyikora ndavuga nti se umwana za hano ndahakana nari nahamagaye ntiyuze dukore indirimbo zo kwibuka karaza karambwira kati ngiye deja mfite imwe atari ko nokugomba kuyijyana sinzi he yambwiraga tavuga nti bo ngiye rero ngiye kubikora kandi byari mbere yuko ndwara nashakaga kuzikora mu kwa 12 mu kwa 12 kuko nari bari babivuze kuri radio bavuga ukuntu kwibuka hari igitekerezo cyo kwibuka bari bavuze ndavuga nti reka nze nkora indirimbo yo kwibuka basi ngeze nti ya mu kwa 12 bandazahaye pe hari igitekerezo ariko nyine bo ibitekerezo nari natekereje kwari uku kwihanganisha cyane cyane abagize intuza tukashaka uburyo twakomeza gusabira izo roho zagiye zidacumuye turasoje tugushimire ko watuganirije ni iby'agaciro cyane umuntu abakeneye kumenya ayo mateka kugira ngo wamugane umuntu amenye igihugu cyavuye anaharanire ko kitasubira hanyuma dusoza ubwo ni ubuhe butumwa uha abanyarwanda muri rusange n'abandi bantu baba badukurikiranye abanyarwanda kubabwira ngo bakomeze gutwaza kwihangana twe guheranwa n'amateka cyane kandi twibuke twiyubaka kuko kwiyubaka hari ukuntu babivuga tukabona ko ari ibintu byoroheje kwiyubaka buriya bigomba byagombye kubaho kuko n'uwabikoze nitwiyubaka n'uriya wakoze biri kiriya kintu azabona ko ntacyo azigaye azagera aho yigaye pe azabona ko yiga yakoze ikintu kitabaho ndumva azigaye basi dukomeze twiyubake tuvuga dukora ibishoboka byose iki kintu kitazasubira mu gihugu cyacu yego wakoze cyane kutuganiriza kandi urwari ubukira twifuriza abanyarwanda kwiyubaka wa mugani muri rusange kugira ngo kwiyubaka niwava n'ubumwe bwo kugira ngo ibyo byabaye bitazongera mwakoze cyane kudukurikirana amahoro y'imana abane namwe reka dusubire mu biganiro byacu bitaha murakoze cyane